Rumba, mfite murumuna wanjye uko data wacu nihaye gusohokana n'abakobwa batatu muri restaurant nziza yabemeje ko ari boss nibariye se nibanyoye se nuko facture ngo ba nakandura ngo pii none se ubwo nta kibazo aza kugira wapi ngiye kugikemura ku kanya Tigo cash Irunezeze uyu munsi ohereza Tigo Cash yandikisha uyu munsi ku agent wa Tigo Cash ukwegereye Tigo express yourself